Insigamugani y'umunsi. Inkuru yabaye kimomo. Tuzi ko hari benshi bafite ishyushyu ryo kumenya insigamigani zo mu Rwanda n'ibirari byazo. Ubu rero njye gacamigani ka kandi kanyurangabo kanyarwanda kazira gusobanya n'ibirari, tubashyize igorora nimwimara amaniga. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twahisemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za kinyarwanda, tutirengagije ko uko isi iri kurushaho gutera imbere ariko bamwe barimo gusiga gakondo bakirundiramo imico mvaburayi, baba babizi cyangwa se batabizi. Umuco ni ururimi kandi burya ururimi narwo ni umuco. Ese mbibutse ko agahugu katagira umuco gacika? Singawe wavuze ko utazi yava atamenya n'iyo ajya. Mbaye ikaze rero banyakugira Imana bene Imana. Muraho neza ariko? Banyarwanda, banyarwandakazi, nongeye kubaramutsa, nimugire amahoro, Imana n'amafaranga. Njyewe baramutsa ndi umusizi Rutikanga Rwogoga bica mudatinya urugamba, singwa birasingirwa no guhundeza ubukira ndikagavubyi garirwa n'utundi. Ibirari by'insigamugani. Inkuru yabaye kimomo. Uyu mugani bawuciyeho bamaze kumenya inkuru ari imvahu, nibwo bagira bati inkuru yabaye kimomo. Wakomotse kuri Kimomo cya Gashakamba w'Umuzigaba i Bweramvura bwa Kinihira mu Kabagari, ubwo ni ahahoze ari Gitarama, ahasaga mu mwaka wa 1500. Uti byagenze bite? Ndahiro Cyamatara amaze guhungishiriza umuhungu we Ndori Karagwe k'Abahinda, yaratanze u Rwanda rucibwamo ibice, kimwe kikagira abatware bacyo, ikindi nacyo kikagira abacyo. Bimara iminsi, bukeye inzara iratera, ica ibintu mu gihugu, maze batangira kuvuga ko iyo nzara yatewe n'uko batakigira umwami. Nuko haba impuha nyinshi zitewe n'ayo mapfa yakubye u Rwanda. Ndori yari yarajyanywe n'umuja wa se witwaga Nyamaberi, niwe nyirakuru w'abanyagihango b'igihinga cya Ruzege mu Rukoma. Yamugejeje kwa nyirasenge maze abanza kujya amurerera ku icumbi, bamuhisha Ruhinda, umugabo wa Nyabunyana. Nuko inzara ikomeza guca ibintu, abayoboke ba Ndahiro, ubwo ni rubanda rutarabiru, baterana rwihishwa maze barabazanya bati aho duherukanira ko twabonaga umwana wa Ndahiro witwa Ndori, aho none ntiyapfanye na se cyangwa akaba yarandagaye mu Rwanda aho tutazi? Nuko bitoramo bamwe bajya i Buhanga kubibaza mpande ya Rusanga, uwo yari umwiru. Bagendamo uwitwa Kimomo cya Gashakamba w'i Bweramvura. Nuko bashyize inzira bagera i Buhanga mu ijoro kuko bagendaga mu rwihisho. Nuko mpande ababaza amakuru abagenza ati ko mwaje ikivunge ni amahoro? Nabo bati oya ntayo, nta mahoro. Bati twarateranye twibaza aho mwene Ndahiro aba turahayoberwa, none tuje kukubaza akanunu ke wenda wakamenya wowe. Mpande abanza kwiyumvira akeka ko bamutata, hanyuma arababaza ati muramushakira iki? Nabo bati tumenye ko akiriho twakwisuganya tukarwana n'abigaruriye u Rwanda tutarasanira ubusa. Nuko mpande yumvise ko batamutata, nawe arababwira ati Ndora rikaragwe kwa Ruhinda, ise yasize amwoherereje nyirasenge Nyabunyana ngo amurere. Nuko barangije baramusubiza bati ese azagaruka buryo ki? Nawe ati ibyo sinabimenya. Nuko rero barikubura baragaruka, ariko batemeye ibyo mpande yababwiye. Mpande nyine yari umwiru murabyibuka. Nuko baza bamugaye inzira yose bati nta bucuti bw'abiru pe. Bageze iwabo bacura indi nama maze baravuga bati nimwivanemo umuntu w'umugabo tumutume ikaragwe maze ajye kuturebera ko mpande yatubwiye ukuri cyangwa yatubeshye, maze dushire amazeze. Bakiri muri iyo nama uwitwa Kimoma ati nimuntume nubwo ntazi inzira ijyayo ariko ndapfa kugenda mpobagira, ningira Imana nzagerayo. Uwo ni Kimomo. Nuko bose rero bashima Kimomo bamuha impamba aragenda. Ahaguruka i Bweramvura ataha mu Rugarika mu kona ka Mashyoza kwa Karangana maze ararayo. Kimomo amubwira ko agiye i Karagwe kureba ko Ndori yabayo. Nuko Karangana yanga kumumenyesha ko ari wo, nawe yari umwiru. Nuko bukeye Kimomo ahaguruka ku Rugarika ataha i Nyamweru kwa Cyabakanga. Nuko Cyabakanga ntiyamubera nka Karangana, apfa kumubwira ariko nk'ubikeka ati umanzi yaba ari yaba. Bwarakeye Kimomo ashyira nzira arataha ajya i Busigi kwa Minyaruko ya Nyamikenke. Amutekerereza ko agiye gushaka aho Ndori yaba ari. Minyaruko aramwerurira ati: "Ari i Karagwe kwa nyirasenge Nyabunyana." Maze bwarakeye nanone, Kimomo arahaguruka, arara nzira rimwe. Ku munsi wa kabiri agera mu rugabano rwa Karagwe. Ahageze abatasi baramufata, bamubaza ikimugenza. Kimomo yanga kuvuga ko aje kureba Ndori. Arangije ati: "Nje guhakwa na mabuja Nyabunyana, ntiduherukana kandi nari umugaragu wa se." Hanyuma rero baramufashe bamujyana kwa Ruhinda. Bamugejeje ku karubanda, bamwe bamusigaraho, abandi bajya kubaza Nyabunyana ko azi umuntu witwa Kimomo. Nyabunyana yumvise iryo zina ashigukana ubwuzu. Arangije atari hehe? Bati: "Ari ku karubanda." Nawe ati: "Nimumunzanire vuba na bwangu ahubwo." Nuko Kimomo araza, aramukanya na Nyabunyana, baramufungurira. Amaze gufungura, Nyabunyana ahamagaza Ndori ngo aze baramukanye. Ubwo rero Ndori icyo gihe yari yaragiye ku mugaragaro. Noneho Ndori araza, bararamukanya. Bakiramukanya, Kimomo araturika ararira. Nyabunyana aramutwama, maze nawe arihanagura, ariko rero agumya kuvugana ikiniga. Kimomo arara aho ngaho, arahasibira akiruhuka. Ku munsi wa gatatu arasezera, bamuhimamba, maze afata inzira aragaruka, aza arara aho yagiye arara n'ubundi hose, abamenyesha ko Ndori akiriho kandi yabaye umusore. Ndori ageze iwabo i Bweramvura bwa Kinihira, ateranya abaryankuna, abatekerereza urugendo rwe, ababwira uko yabonanye na Ndori ndetse na nyirasenge. Ngaye nguko. Ubwo abaryankuna babivugaga rwihishwa mu mabanga yabo. Ubwo nyine bavugaga ko Ndori uwo nguwo akiriho, ariko rero nubwo babivugaga rwihishwa ntibyabura kumenyekana hose, bavuga ko Ndori ari i Karagwe. Bamwe bati: "Barabeshya, yapfanye na se." Bakomeza kubivuga babihwihwisa kugeza igihe bamenyeye ko Kimomo ari we wazanye iyi nkuru avuye i Karagwe. Noneho barabyemera rero, kubera ari Kimomo wabivuze, bikwira u Rwanda rwose. Kuva ubwo ngubwo rero hagira ababara inkuru bayisiganira, bamwe bati: "Ibi ni ibi," abandi bati: "Ni biriya." Bikaba aho ngaho ye. Byamara kwitamanzura rero, bose bagize bati: "Nibyo, nimvaho." Noneho bakagira bati: "Inkuru yabaye Kimomo." Ubwo baba bibuka inkuru ya Kimomo cya Gashakamba yavuze avuye i Karagwe, igakwira u Rwanda, ari impamo. Kuba ari inkuru Kimomo ni ukugaragaza imvaho. Ngahe nguko. Wibuke gukora subscribe, like, unasangiza bagenzi bawe iki kiganiro, ndetse kandi wibuke gutanga igitekerezo muri comment box, kuko igitekerezo cyawe ni ingenzi cyane. Ndi Umusizi Rutikanga, ndabakunda cyane, nimukomeze mutengamare. Ngo mucukure imisege kandi muhinge shiku. Maze arahagurutse Nkuranga yaramubwiye, atuma Kamuzinzi ka Rusagara, intare y'akanwa rutemangusho.